Muraho, aha ni kuri The Week Shining Star, muri kumwe na Ange Kayitesi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe amazina wakwita umwana w'umukobwa ari unique cyangwa se yihariye. Buri mubyeyi aba aharanira kwita umwana we izina ryiza kandi rifite igisobanuro cyiza. Uko ingoma zigenda zihindagurika, uko iminsi igenda ishira, amazina meza araza, amazina mashya araza, amazina ari unique araza. Dore impamvu dukwiye kwita abana bacu amazina yihariye. Umwana iyo afite izina ridahuriweho n'abantu benshi, biroroha kwimenya. Iyo ari mu ishuri bakavuga izina rye, kuko riba ryihariye, ntabwo ajya kuraranganya ngo arebe ko hari undi bahamagaye, ahita yimenya byihuse. Ikindi kandi, iyo umwana afite izina ryihariye cyangwa se izina ridafitwe n'abantu benshi, buri wese aba amuzi, bityo bigatuma hagize ikiba ku mwana wawe kidasanzwe, buri wese ashobora kukugezaho amakuru mu buryo bworoshye. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe amazina yihariye wakwita umwana w'umukobwa, ndetse turebe ubusobanuro bwayo n'inkomoko yayo. Izina rya mbere ni Elisa. Elisa ni izina rifite inkomoko mu Budage cyangwa se muri Germany. Ni izina wita umwana w'umukobwa, ariko cyane cyane iyo ari imfura. Elisa rero rikaba rifite igisobanuro cyiza cyane. Elisa, uwasezeranywe n'Imana. Izina rya kabiri ni Nala. Ushobora kurihamagara Nala cyangwa se Nal. Ni izina rifite inkomoko muri Afurika, rikaba risobanura intsinzi. Izina rya gatatu ni Megala. Megala ni izina rifite inkomoko mu Bubirigi, akaba ari izina wakwita umwana w'umukobwa ubona ko afite ubwiza budasanzwe ndetse azakurana ubwo bwiza. Rikaba risobanura icyiza cyangwa se byiza. Izina rya kane ni Nova. Nova ni izina wita umwana w'umukobwa, ndetse kandi ushobora kuryita umwana w'umuhungu. Rikaba rikomoka mu Baratini, rikaba risobanura igishya cyangwa se umushya. Izina rya gatanu wakwita umwana w'umukobwa ni Juno. Juno ni izina ryiza cyane wakwita umwana w'umukobwa kandi ryihariye, rifite inkomoko mu Baratini, ukaba wariha umwana w'umukobwa ubona ko ari igitangaza, umukobwa ubona ko afite imyitwarire idasanzwe kandi itazagusebya. Rikaba risobanura umwamikazi w'ijuru. Izina rya gatandatu ni Iris. Ni izina wita umwana w'umukobwa wifuza ko azaba igitangaza ndetse akamenyekana hose. Rikaba rifite ubusobanuro butangaje cyane, risobanura umukororombya. Iryo zina rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki. Izina rya karindwi ni Lavinia. Lavinia ni izina wakwita umwana w'umukobwa witezeho byinshi cyane mu mico no mu myitwarire, uzakwiyereka ko ari umukirisito cyane mu bijyanye n'idini. Ni izina kandi wakwita umwana ukomoka mu muryango w'Abakatolike kandi bashikamye cyane. Iri zina rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura umugore w'i Roma. Izina rya munani ni Riyano. Riyano ni izina wakwita umwana w'umukobwa ubonamo ubushobozi buhambaye, ubonamo ubuyobozi, rikaba risobanura umwamikazi mwiza. Izina rya cyenda ni Wilo. Wilo ni izina ryiza cyane ryihariye wakwita umwana w'umukobwa umubonamo ubunyangamugayo, kandi waryita umwana w'umukobwa ubona ko azagira impuhwe ndetse akabana neza na bagenzi be. Iri zina rifite inkomoko mu bihugu bikoresha Icyongereza, cyane cyane USA na UK, rikaba risobanura ubuntu butangaje. Izina rya 10 ni Cressida. Iri zina rifite inkomoko mu Bagiriki. Ni izina wakwita umwana mwiza cyane, umwana uvukanye ubwiza budasanzwe buri wese ahita abona ako kanya. Ni izina kandi wita umwana w'umukobwa uje umukeneye cyane kandi waramutegereje igihe kinini. Iri zina ushobora kuryita umwana w'umukobwa wavukiye mu bahungu gusa. Iri zina kandi ushobora kuryita umwana w'umukobwa uje gusubiza ibibazo byawe byose. Iri zina rikaba risobanura zahabu. Iki kiganiro cyo kurebera hamwe amazina, ubusobanuro bw'amazina, amazina yihariye, inkomoko yayo, tuzajya tugikurikira buri wa nyuma cyangwa se buri wa gatanu. Niba hari izina wifuza ko tuzasobanura, wamanuka ahandikirwa comment ukaryandikamo, tukazarisobanura mu kiganiro gitaha. Niba kandi hari ikindi kintu wifuza kudusangiza, nabwo wamanuka ahandikirwa comment ukakitugezaho, kuko tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu. Wowe utarakora subscribe, kanda akabuto kanditseho subscribe kugira ngo izindi videwo uzajye uzibona mu buryo bworoshye. Ibuka gukanda ku kazogera kugira ngo uzajye uzibona mu ba mbere. Iyi yari The Week Shining Star, njyewe yari Ange Kayitesi. Imana ikomeze kubarinda. Nawe ubutaha, ciao ciao.